cyane turaza kubigarukaho urabitubwiraho ariko ramya mu ndirimbo. Okay. We waremye isi n'ijuru ni wakiri cyubahiro we muhanyi w'ubugingo uri indirimbo yanje mu mababa yawe niyo nshaka kwibera mu bihe nzobaho z'amashima we Imana ibamugishe. Amen. Ni anko wanjye yakurikira papa hari rya gatatu. Se wa Trezoro muri True Promises na Diane. Ya bariya na petit frère, petit frère. Nuvuga ngo uvukana n'abanyamuziki benshi mwese muri. Ya tuvukana. Ndumva wa mugabo yaravuze ngo mana ngo ngukomeye mu ijuru ngo natwe hano mu isi ntitworoshe. Ko ndumva namwe famille yanyu itoroshe. Nuko uyu mugabo yatubwiye ko avukana na Big Ben na ben&chance na kandi bafite amazina nyine habuye mukuru bibwira badukurikiye ubu nyine batabashije kuzumva ubushize batakurikiye iganiro cyacu cy'ubushize. So ni ibintu technical no buryo upanga donc nka business muzindi ariko nonozo tukazishira muri kiro yo kuramya ni business yo kuramya donc yo umunamyi mwiza donc ibyo yatwigeshaga iyo winje mu materaniro tugira gusa ikibazo wenda ndaza kubitindaho cyane kuko ndumva ndibuvuge cyane apotre ntezijya Imana imumugisha ngo haguruke arakonfirma aravuga ngo nta kindi norenza shizeho sinye amutana amaro y'Imana. Umurimo rero wo kuramya no guhimbaza ni umurimo ukomeye mwabakozi b'Imana mwe abapastori murimo murakurikira AFRIMEDIA TV ndabinginga mu training abaririmbyi bashinzwe kuramya no guhimbaza namwe baramye murimo muratwumva murimo muradukurikirana ikiganiro nikirarangira ariko munyemerere muri aka kamwanya umugani babavuga aka message bakumve kakiri hagati ndabingingira kubw'imbabazi z'Imana batoroka ikiganiro batakirangije kubw'imbabazi z'Imana mwegera Imana ibakoreshe ibyo butwari. Praise and worship ntabwo ari team iririmba donc mu gihe abantu bataraza ahubwo yakagombye kuba iministeringa abantu buzuye abantu bakagombye kuba batanguranwa kugira ngo baze mu materaniro. President n'abantu mwe mukurikiye iki kiganiro by'umwihariko baririmbyi iki kintu ntukate iki kiganiro utakirangije abantu muduhagarara imbere mutuyobora mu materaniro dufasha kuja mu mwuka wo kuramya iki kintu mucumve cyane kandi n'amasomo ubwo ugiye gutanga amasomo watangiye wishura pastor baba kubera ki dusenga duhumirije zose naho ngaho naherukanye nazo bitanijira mu Giswahili n'Icyongereza. Wabyita ko ariho wayobeye wabyita cyo ndanagutumiye kugira ngo improving ibyo ndimo ndavuga hari igitaramo ndi gutegura turaza kugarukaho kizi cy'ururimi gusa ko ndazizi n'ururimi rwanjye nirwo nkoresha so nabaye gusa washatse kwa upgrading. Yes ubivuze neza n'icyo jambo nkeneye no ngorore ururimi rubasha kuririmba izindi ndimi kandi nabigezeho ngaho duheza akaririmbo kamwe k'icyongereza noneho twumve tumanure mu mavuta y'ikizungu wano. Mwaramutse tubakunze ba AFRIMEDIA live aho muherereye hose kwisi tubahaye yambu tubifurije amahoro n'imigisha iva ku Mana. Uyu munsi rero twifuje kugira ngo turabashimiye cyane abantu mudukurikira nico mpereyeho kugira ngo mbashimire abantu mudukurikira. Imana ibahe imigisha
twujuje ibihumbi 50, ubu turi kuri 50,400. murumva ko muri abantu b'agaciro beza bo gushimirwa. umuntu atabashimiye yabakoze iki? Nukuri muri abantu b'agaciro beza cyane, kandi ibyo dukora turatekereza ko tubikora kugira ngo birebwe. Mutabirebye byaba ari imfabusa, ariko iyo mubirebye natwe biradushimisha, biratunezeza, bitumerera neza, bikadutera courage, bikadutera izindi imbaraga zo kugira ngo dukore kandi dukore byiza kurushaho. Nukuri ndabashimiye, dukomezanye uru rugendo, iyi ntambwe tugezeho, uru rugendo aho tuye tugana tuzakomeze tujane namwe. Ndizera yuko mutazadutanzira, natwe ntituzabatenguha kubagezaho ibintu byiza. Ntituratangira, muzukuri bikurikiranye n'akandi kazi umuntu ahugiramwo. Hari igihe ntaza mbona umwanya munini wo kugira ngo tubagezeho ibiganiro, ibindi bintu byiza, ariko ndi kubashakira umwanya vuba hangaha. Ndabashakira umwanya munini, tuzabana kenshi gashoboka kandi mu bintu byinshi. Muri abantu b'agaciro, muri abantu beza, muri abantu Imana yaduhaye kugira ngo tubane muri runo rugendo. Ndabashimiye cyane, ibyo ukora biratunezeza kandi turabibona, tubiha agaciro cyane. Ndabakiriye rero uyu munsi, mbafitiye umuntu ukomeye. Muraho neza pastor? Muraho neza papa Gabi. Namahoro. Namahoro. Umeze neza? Turashima. Umeze mute? Turaho. Murakomeye. Turashima. Ndabona umeze neza, nta wasiwasi. Mfite amahoro. Asante. Turabashimiye ko mutwitabye muri kino gitondo. By the way, nimwiriwe, natanze mwaramutse, nibagiwe ko ngende kuko twebwe ari mwaramutse, ariko namwe aho muherereye bwije tubahaye mwiriwe. Yewe n'abazakireba nyuma tubahaye mwaramutse, tubahaye mwiriwe. Abazabireba ikindi gihe, hari udukurikira ubu nyine, hari uzadukurikira n'imyaka 10 ishize, kuko ibintu ntaho bigiye kuja. Tuko hapa. Pastor, nayaye? Ndaho papa Gabi, ndakomeye. Muri no mujyi wa Nairobi, muri kano karere ka Kasarani. Turabashimiye cyane kwitaba ubutumire bwa AFRIMEDIALIVE. Murakoze cyane. Muri abantu b'agaciro, iyo mutatwitabye natwe ntabo twa hosting. Niyo mpamvu iyo muje tuba tugomba kubashimira, tubari mu ideni ryo kubashimira ko mwaje. Murakoze cyane kudushimira. Nshuti bakunzi, uyu mugabo mureba ahangaha ni umuramyi mukuru kandi mukuru cyane. Ni umuntu umaze imyaka myinshi ari ku gatuti aramya Imana. Uyu munsi twifuje kumuzana hano kugira ngo tuganire nawe, adusangize ubuzima. Iki kiganiro ni ikiganiro kiri buze kuba kiri inspirational ku bantu bamwe, kiri motivational, kandi kiraza kumotiva, kiraza kuinspiringa, kiraza kugufasha. Mu byukuri ni umugabo ukomeye kandi umaze kugera ahantu nyine. Agiye kudusangiza urugendo rwiwe, hanyuma dutangire kuganira ku bintu byinshi dufite uyu munsi. Pastor, karibu. Ibugire bano Rakoze cyane. Murakoze abadukurikiye kuri AFRIMEDIA TV, nkuko CEO yatangiye abivuga. Nanjye rwose ejo nibwo nabashe kumenya ko muri uru rugendo bafite rw'uyu musozi wa media bakwije ibihumbi 50 byo gushigikirwa namwe. Rwose ndabanza muhe congratulations, ongera sana. Asante sana. Murabikora neza kandi turabashimira. Hanyuma ishimwe rinini ribagarukeho mwebwe mushigikira uyu mugabo na company yiwe, reka mbyite ntyo yacu. Muri abantu b'agaciro, turabashimiye. Hanyuma nkuko yarabimbwiye ngo nibwira abantu, ku batanzi nitwa Willy Mwambutsa Serugo. Ndi umugabo, mfite abana 3, of course mama wabo n'umwe. Hanyuma mfite umuhamagaro cyane wo kuramya Imana.
kandi kuramya abenshi murabizi ni ubuzima bwa minsi yose, hanyuma tukabisoreza cyangwa bigasohorera bikagaragarira mu ndirimbo z'imvamutima. Indirimbo z'imvamutima arizo twita mu cyongereza worship and praise songs. Ni muri urwo rwego rero icyo nicyo nkora, nicyo ndimo ndakora, kandi nicyo nkomeje gukora. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane, ndabashimiye. Muvuze ko muramenya, muri abaramyi kandi mukunze gukora kumva mutima. Ubanze nk'udukorera ku karirimbo kari ku kare kanacemuka ako kantu kameze neza, indirimbo uzukanye muri iki gitondo, kugira ngo dusangize n'aba bantu uko kuramya. Ibyo nabyo byari birimo umuramyi satandukana no kuramya. Nagize ngo twaje kuganira. Natwe twarimo turamya n'ibi ngibi, ndatekereza kugira ngo ko turaramya ibintu zose ni kuramya ni iki, guhimbaza ni. Ndabyumva cyane, turaza kubigarukaho. Turabigarukaho, urabitubwiraho, ariko ramya mu ndirimbo. Okay. We waremye isi n'ijuru, ni wakira icyubahiro, we muhanyi w'ubugingo, uri indirimbo yanje, mu mababa yawe niyo nshaka kwibera, mu bihe nzobaho z'amashima wewe, we waremye isi n'ijuru, ni wakira icyubahiro, we muhanyi w'ubugingo, uri indirimbo yanje, mu mababa yawe niyo nshaka kwibera, mu bihe nzobaho z'amashima wewe. Imana ibamugishe. Amen, amen, amen. Asante sana. Ibintu ndibyoroshe. Ibintu ndibyoroshe. Ibintu ni sawa. Wadusengeye rwose. Iryo ryari rije rwose, ari ngiye kuri gusaba rwose. Mwami Imana yacu, ni wewe ndirimbo yacu, ni wewe shimwe ryacu, kandi ni wewe bugingo bwacu, ni wewe kubaho kwacu, ni wewe twishingikirijeho, ni wewe soko ryacu, kandi ni wewe nkomoko yacu. Mu bihe zobaho tuzobaho, tuzahora tugushima. Turi hano muri ino studio y'abagaragu bawe, abuhamagaye kugira ngo babe umugisha kuri benshi. Ndakwinginze kugira ngo ubane natwe mu buntu bwawe, mu rukundo rwawe, mu neza yawe, niho dukura ubufasha bwose twifuza. Maze rero Mana, muri kino kiganiro ubwiza bwawe bubane natwe, kugira ngo tubashe kuvuga ibyungura aba badukurikiye, ibibaho umugisha. Niko ijambo ryawe ritubwira ngo ibituvamo byose bibe umugisha ku bandi. Kandi ukomeze kwagura AFRIMEDIA TV, icyo wabakoreye bashima bazirikana, cyo gushigikirwa n'abantu bagera ku 50,000, bageze 500,000, bakarenga bakagera 1,000,000. N'amashimwe yongera ku yandi.
ubagure rero ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Murakoze cyane. Namwe murakoze abadukurikiye, nkomeje kubashimira iryo deni ndibarimo rwose ryo kubashimira, ariko nta kundi nabikoramo. Abanyamurenge babivuze neza, baravuga ngo ndashimye ntibamo ndagaye. Yego. Ndashimye ni ijambo ryuzuye, ritari igice. Tuvuze ngo turashimye, mwumve ko tubashimiye. Pastor baba, kubera iki dusenga duhumirije? Ngiye mbyumva mbitahura mu buryo bumwe, no kugira ngo habeho concentration yo mu bitekerezo, kuko amaso ni kimwe mu bintu bikomeye bitera umuntu kurangara, ntabe focused. Ikindi kandi ntajye yavuga ibivuye mu mutima, akajya avuga ahubwo ibintu ari kureba birimo birava ku cyareba. Ariko iyo wafunze amaso, iyo wahumirije, ari nacyo kibazo, bituma uvuga ibivuye mu mutima, kuko donc wiyambuye ibintu byose byatuma uhuga urangara, noneho uri concentration n'ibiri habiva mu mutima, bituma rero icyo uvuga kweri kiba kikuvuyemo, noneho kikagarurira ndetse kugira ngo abantu babyumve neza, nawe byumve bwana munyamakuru. Iyo usenga uhumirije cyangwa ureba, abakumva bamenya uburyo n'ubugari ufite bwo kumenya no guhishurirwa Imana. Niko ngiye mbyumva rero. Iyo abantu barimo barakumva, bakumva ubuntu usenga, bajya bavuga uyu muntu hariho level, hariho intambwe, hariho ubumenyi afite, hariho uburyo bwimbitse afitemo kumenya Imana, gukunda Imana, kuba hafi y'Imana. Bitavuze ko ukanuye watekinika amagambo, ariko kandi hari uburyo iyo uhumirije biva indani ibwina mu mutima. Ukanuye wayatekinika ariko simva mutima. Simva mutima. No kuvuga ngo ntabwo bishoboka se ko ushobora gusenga ukanuye ukabona uwanezerewe nawe bikakunezeza uri murasenga. Birashoboka kandi nimba wanyumije neza sinabipinze. Navuze ko ngiyewe guhumiriza kuko nicyo twakoze biva indani. Hariho n'abasenga ngiye, hari n'abonzi nabonye twakoranye twabanye, ibasenga areba kabisa, areba ndetse akagira n'ihishurirwa, areba agasa n'urimo rasoma amagambo. So bibaho rero, ariko rero guhumiriza bituma uvuga ibivuye mu mutima, utarimo urareba muri ubwo buryo. Urakoze cyane nk'abantu mwe. Ubwo ngubwo narimbarije twese, namwe abatazabahumiriza n'abazahumiriza. Okay, mostly abakatolike ntabwo basenga bahumirije. Ndaguca mu ijambo, ni bene data, ntabwo ngambiriye kuvuga kukivuye ku kibi icyo ari cyo cyose, ariko akenshi usanga basoma ibintu byanditse. Mvuza gusenga hari amasengesho menshi basenga barayaburutse, donc ugasanga bayashize mu mutwe bakayavuga rero. So ariya nayanditse, ariko hari n'igihe basenga nyine ari ugusenga, isengesho rimuvuyemo, ariko wa muco wo kudahumiriza si cyane, ariko si bose, ntabwo ari bose. Ubwo bari muri rakate kimwe n'abaporo. Hari abadahumiriza, none se usanga mostly mu baporo naho niho haba wenda umuco wo gusenga umuntu agenda. Sibyo? Nose urashobora guhumiriza uri kugenda? Oya, urakanura rwose. Bivuze ngo bose barahumura, bose barasenga, tubyite dute. Bose barasenga. Pastor, twari tuvuze kuco gusenga, ariko ubwo nuko nguko abantu bose turasenga, nico gikuru. Twahumiriza, twakanura, turasenga. Yego, twibwire mu buryo bwa kariya. Utangiye uyu mwuga ryari, wagiye uruhe rugendo, bakutunyurira mu rugendo rwawe rugufi?
urakoze Papa Gabi. Ndagira ngo iri zina nyankwita rya Papa Gabi ntacyo ritwaye. Nta kibazo rwose. N'abanye n'abakongomani igihe kirekire kandi bazirance za Lubumbashi, Kasai, Kinshasa, donc umuntu wese ubashe kunze utangizwa na Papa Gabi, Papa Willy, Papa Dani ibyo. So wabaye niriya. So nabaye Lusaka, Zambia, ariko niho na Lubumbashi ni hafi cyane. So Lusaka bamwe abakongomani benshi cyane kurusha ndagira ngo muri Kongo kurusha bari Lubumbashi. So urakoze rero. Njyewe ndahera muri Sunday school. Kera simvuga umwaka ariko ni kera. Nabaye muri Sunday school kimwe n'abandi bana barimo barakura. Ariko nisanga ndi umuyobozi w'abaririmbyi muri Sunday school. Sunday school ndayiyobora, ndabyibuka neza nk'ibyabaye ejo, kugeza igihe yavuyemo abaririmbyi beza. None yari Sunday school ndabyibuka ihinduka korali y'abana. Murabyumva abantu bakorera mu nsengero, ihinduka korali y'abana. Hanyuma ndabyibuka kandi nyuma y'imyaka runaka ntibutse neza ariko ni nk'itatu, haza kuba hitangazo, baravuga ngo iyi korali y'abana hari abantu baguye kuyivamo bakajya muri korali nkuru. Ariko ntacyo bitwaye ngiye kuvuga umwaka. Nta kibazo. Reka mvuga umwaka ntacyo bitwaye. Ubwo hari mu 2001. Mu 2001 habaho kabisa itangazo mu buryo bw'amateraniro. Ndanamusuhuza umupasiteri wanjye wambatije menta watoje Imana tukiri batoya, Reverend Azarias. Ari muri Amerika ubu ngubu muri Arizona, Tucson. Ndamuramukije cyane. Aratangaza aravuga ngo hari abantu bakwiye kuva muri korali y'abana bakajya muri korali nkuru. Ubwo ngubwo nari nimero ya mbere n'abandi bakeya tuvamo muri korali y'abana tujya mu y'abantu bakuru. Icyo gihe nari umuririmbyi hunga icyo gihe waririmbaga soprano y'abakobwa. Kakajwi ko hejuru. Kubera ubwana cyangwa kubera impano? Kubera impano. Nagiragijwe ryiza. Nagiragijwe ryiza. Nibwo bwa mbere icyo gihe nkiri muri korali y'abana nabonye gift yo kuririmba. Umuntu araza ngurira amagi ngo naririmbye neza ngo ikingwiriye ngo nuko kuye kuja kurya amagi. Kandi kurya amagi icyo gihe byari bihenze abantu batabyumva ari abantu ntibabyumve ko ari ibintu bisanzwe icyo gihe kurya igi ntibyari byo. Yeah, so nza gukomereza muri korali nkuru muri Restoration Nyamata mu Rwanda. Benshi baraza kudukurikirana barabizi, hariho abatuye hano Nairobi twara turi kumwe, hari abandi bari Bugande, mu Rwanda, muri Amerika n'ahandi henshi. So muri iyo korali nkuru rero nza kugira abantu benshi kubera ko twari turi kumwe n'abakuru bacu, abakonditeri beza, batangira kudutoza kuririmba. Hanyuma ndashimira umubyeyi wanjye Papa. Ndabyibuka kera icyo gihe kuva i Nyamata ni Kigali, kujya i Kigali uvuye i Nyamata byari gitangaza. Icyo gihe ca 2002 na 2003 aho ngaho byari ibintu kuvuga ngo uvuye i Nyamata ugiye i Kigali byari ibintu bikomeye, ibintu bitoroshye. So umunsi umwe Papa arampamagara ati mwana wanjye ndi mukubona ufite impano yo kuririmba, none ndashaka kohereza i Kigali, ugende ube aho Alal mirepetera, ugende urebe ko bamwungura baririmba. Mwungura uramuzi wo muri Alal. Icyo gihe ni kera. Ubu ni bishop atuye mu Buholandi. Urebe uko
oce baririmba n'abandi benshi kubera ko noneho tuvukana turi related ukuntu naragendaga nkicara nkajya mu rugo kwa late uncle Claude nimba muzi wenda Claude abantu benshi ntibamuzi ariko abo bana be nibo bazwi ba Trezor na Diane ndumva nabaga ndi mu rugo hariya buriya ni uncle wawe ni uncle wanjye akurikira papa hari rya gatatu se wa Trezor muri True Promises na Diane ya bariya na petit frère nuvuga ngo uvukana n'abanyamuziki benshi mwese ya tuvukana ndumva wa mugabo yaravuze ngo mana ngo ngukomeye mu ijuru natwe hano mu isi ntitworoshe ko ndumva namwe famille yanyu itoroshe urakaze cyane so n'urugendo ndimo ndababwira papa yabigizemo uruhare yanyoreza Kigali gusa ntagiye gukina ntagiye gutembera ngo mu mujyi vuye mu cyaro Nyamata icyo gihe cyari cyaro ubyumve nuvuga ngo i Kigali nkagenda nkaba mu marepetition ya nicyo gihe nize indirimbo album ya Alarme yigera gusohoka yarimo indirimbo mwami Imana yacu oh hallelujah izo ndirimbo zose ndagenda nzishira hangaha nasubira i Nyamata ninjye uziririmba nkigana mwungura uko yaririmbye nkamwigana ntangira kurya ayo magi nakubwiye ntangira guhabwa amagift ntangira komerwa amashyi ntangira abantu batangira kumbwira tuzi ko waririmba Willy siko n'umwana ashobora kuririmba ari umuririmbyi donc buri vacances na making agashuwa ko ngiye Kigali noneho benshi bakagira ngo ngiye kuramutsa babyara banje ngiye kuramutsa barumuna banje imiryango yari tuyi Kigali kumbe ngewe ndi kuri mission ya papa mbyara gi Kigali ukurikirane by'abandi bakora ibyo baririmba naho byatangiriye imyaka yegehemo gato tuza kwimuka tugiye Burundi tugeze i Burundi ndabyibuka twari dutuye ahantu bita mu Kirundo mu ntara navuye mu Kirundo kubera itorero ryari ritangiye i Bujumbura ryitwa ngo ni Bethlehem bamvana mu Kirundo mu ntara ngiye gufasha abaririmbyi bitorero ryari ritangiye cyo gihe twakoranaga n'umubishop witwa Edouard ari mu Rwanda hanyuma na Bishop Kamusore uyu uri muri Australia Bethlehem iragenda tugira abaririmbyi benshi tugira abantu benshi nuko muri iyo myaka rero ya 2007 hari umukuru wanjye ngira atuye muri Amerika yitwa Bienvenue namugarutseho bushize aza gutangira groupe yitwa The Bishops ubwo ndi muri Bethlehem nije konditeri nije muri rimbyi nije byose murabyumva nuko mvuga ngo byose bikumvikana nawe ariko nari konditeri ndimo ndavuga urugendo rwanjye nta kindi kintu nshatse kuvuga ngo nari byose ni ijambo gusa nkoresheje mbese wari ufasha gatuti nonke nije wari konditeri urabyumva yego Grand frère aza gutangira The Bishops ndamuramukije Big Ben turamuramukije rwose ubushize bigarutseho wenda hari utarabyumvishe nuko uyu mugabo yatubwiye ko avukana na Big Ben na ben&chance na kandi bafite amazina nyine habuye mukuru bibwira badukurikiye ubu nyine batabashije kuzumva ubushize batakurikiye ikiganiro cyacu cy'ubushize okay murabizi ko Bienvenue avukana na Ben hanyuma nyina wa Ben na Bienvenue aravukana na mama sisters blood sisters bakurikirana yes urumva turavukana ariko kandi tugiye mu ruhande rwa mukaba abanyabyinshi mwese twese tukaba abanyabyinshi ariko noneho mu kinyabyinshi bakaba ba anko barakubyaye barambyaye ya nuko tuvuka hanyuma rero Big Ben aza gutangira The Bishops ndamwegera ndambwira ati Grand frère rero
ndi muri Bethlehem yego kandi ndo ukonditere hari ariko ndashaka gukura ndashaka ko wamfata ukuboko nshira muri no team yawe dukorane mbigireho ni mwebwe muri imbere cyo gihe ba bienvenue Shaka uyu duturanye hano Shaka uyu uyu nawe yari umustar tuzamuzana apana yaruye ni umustar okay ahubwo papa Gabi ubutaha uzihangane tugaruke hano na Shaka tuvuga amateka neza Shaka rwose twaramukurikiye twese kandi ari umuntu yavaga mu Burundi yaza mu Rwanda ukazugira ngo ni nka president waje so bara nibo abantu twigiraho nibo batumentalinze nibo batwigishije ibintu bikomeye hanyuma bienvenue aranyemerera cyane cyane ko twavukanaga kandi arimo arabona donc bindimo ashira muri team dusohora cassette twarayigurishije Burundi twakoze concert mu Rwanda mu matorero atandukanye cyo gihe nibwo bwa mbere nageze muri Zion Temple muri 2007 Gatenga Bomberge hari ku Gishushu hara winjye indani ari yo team yanyu ya the bishops donc ngenda building experience ahantu hose ndi muri the bishops nagiye nubakika experience yanjye igenda yubakika buhoro niga kuhagarara imbere y'abantu niga kuririmba ijwi rimwe nkarikomeza kugeza indirimbo irangiye bienvenue arabintoza biza kugenda neza muri uwo mwaka toujours Shaka tegura concert i Burundi ya live uyu muntu wa mbere nawe yakoze live Banyamurenge no rwose turamushimira cyane Shaka turamuramukije rwose kubera ko nari ngeneye gukura ndasubira kandi ndamwegera none Shaka rero twumvikane icyo gihe si uko navugaga nari nciye bugufi ndimo ndasaba Shaka ndakwinginze nyabona nshira muri ino live recording yawe dibura nkuririmbira ijwi rya tenor umpe microphone mukore backup nico sanari nkeneye hanyuma kwa attending ama repetition ya itegura iyo concert cyari nk'igitangaza kuri ngi kuko bashaka n'abantu bari imbere kandi n'ubu ngubu turabizirikana cyane urumva ndi muri bishops so kubera ko members abari muri the bishops utarabaye muri iyo concert ndibaza ko ari bienvenue nimba tarahari sinzi uko byagenze simbyibutse ariko ngewe Muco Moise twari turi muri concert ya Shaka so concert igenda neza n'ubu ngubu amateka yaracyavuga twitegura rero building kandi in the experience nasubira ajya muri Bethlehem nukureka mbivugane umutima mwiza nkumva ari namwe nateye Bethlehem idafite iminsi iragenda 2009 iza kugera 2009 mu kwa gatatu nibwo naje hano muri Kenya 2009 mu kwa gatatu nari ngeze hano mpitira umoja hagati aho ngaho hari timu yaje yavuye hano Nairobi ijya mu ivugabutumwa mu Rwanda ni Burundi abantu bansanga i Burundi ari nge kandi baza muri Bethlehem barimwo yo pastor Willy Seba Kian ari muri Amerika ari kumwe n'abarimbye nka Bamutesi ba Patrick n'abandi basanga ni ngewe uyoboye indirimbo muri Bethlehem so nisanga hano muri Kenya nibo banyakiriye bahita bavuga mu itorero tugira uyu musore turamuzi no muririmbyi nisanze muri worship team yari muri Harvest kwa Bishop Muhima kuko nari umoja bahita bangira umuyobozi ntangira kandi indirimbo za praise and worship nijoro uyoboye praise and worship mukwiza yoboye ikorari mu gihe gito y'umwaka utarashira nimba mbyibutse neza gisubizo biravutse umusore atuzanira igitekerezo umusore Joshua nimba mumuzi ari Kayole ngo muri gisubizo uyu nguyu murabona ni director mwiza 2009 Joshua yari hano twari turi kumwe okay yeah so atuzana igisubizo
igitekerezo ngo dutangire igisubizo turayitangiye nanjye nisangamo nari mu bayobozi b'indirimbo naho ngaho noneho Willy ya basting donc uyu muhamagaro wo kuramya wo kuririmba naho noneho sinkiya saba noneho ahubwo ndimo ndakurikirwa so dutangira igisubizo turaririmba dukora amatuwa hano muri Nairobi dutegereza na tuwa y'Ubugande y'u Rwanda igoma of course Gisenyi n'igoma ibukavu icangugu tugaruka i Kigali dukora concert na alarme donc turi turabarida nk'abangaye muri gisubizo dushoboye cyane hanyuma ngo ngaruke nubwo narambiranye cyane oya ntiwarambiranye ngo ngaruke tuvuye muri ryo vuga butumwa Papa Gabi ndicara ndavuga ati hari ikintu nkeneye kirenze kino mfite ndavuga ati ngiye kwiga igiswahili nige n'icyongereza kandi nige kubiririmba mpamagara Bishop Muhima ndamusezeye ndamubwira ati ngiye mu Bakenya kwiga icyongereza n'igiswahili mbimenye nindangiza nige kubiririmba naho nasezereye donc ino style yacu yo kuturirimba indirimbo z'ikinyarwanda z'ikinyamurenge z'ikirundi naho naringira indirimbo nyinshi za Apollinaire nyinshi za alarme nyinshi za Shaka nyinshi z'i Burundi no mu Rwanda n'ahandi zose naho ngaho naherukanye nazo mpita ninjira mu giswahili n'icyongereza wabyita ko ariho wayobeye wabyita cyo yaba afite impamvu ze ariko kuri nge nta cyakuraho ko mvuga runo rurimi kandi ururimi rwanjye rwa mama mugani w'Abakenya ruga ya mama ntabwo yananira kwiririmba ndanagutumi kugira ngo improving ibyo ndimo ndavuga hari igitaramo ndi gutegura turaza kwigarukaho kizi cy'ururimi gusa ko ndazizi ni ururimi rwanjye nirwo nkoresha so nabaye gusa washatse kwa upgrading yes ubivuze neza n'icyo jambo nengeneye none ngorore ururimi rubashe kuririmba izindi ndimi kandi nabigezeho ngaho duheza akaririmbo kamwe k'icyongereza noneho twumve tumanure mu mavuta y'ikizungu hano sinzi indirimbo azi ari yose
is the Lamb, worthy is the Lamb. Amen. Wow. Ndatekereza ko bene wacu badukurikiye cyangwa se abumva uru rurimi hari ukuntu batazabumva icyongereza neza. Nabonye muri concert bushize hari abari basohotse ngo bari gusinzira. Ngo bari gusinzira muri concert. Ariko bana nyegasari. Hari abo nasanze bicaye hanze rwose kandi benshi bagamba. Mwana we. Wababwira ko abantu badahabwa bino bintu. Okay, ntabwo Papa Gaby ntabwo nabagaya kubera ko iriya konseri nari nayiteguye mu buryo bw'ikizungu nshaka gusavinga two communities icyarimwe kandi zitumva ururimi zihuriyeho hari igiswahili n'icyongereza. Yes. kandi bitewe n'ibyo nari navuganye na host uriya mugabo waduhostinze nyiri kanisa nari namubwiye ko donc nari namuhaye background yanjye abwira abakirisitu be ngo bazi iyo tuza kuririmba indirimbo z'ikinyamurenge byari kuba challenge ukuntu ugasanga bari abantu natumiye bitorero nsengeramo ntibisanzuye. Hanyuma kandi no muri community yanjye nagerageje nimba mwarakurikiranye nta ndirimbo narimo ndirimba ntabanje gusobanura kugira ngo babashe kubyumva. Ikindi kandi nari nateguye media bari abantu bakora kuri screens kugira ngo bamfashe ba project indirimbo kugira ngo abantu batazi indirimbo basome ariko kandi nagerageza uburyo nimba abantu bayikurikira bakareba uburyo ugiye kuri shout hallelujah nihiri nagerageza gusubiramo kenshi kugira ngo abari aho kuko narako mbona benshi ari Gen Z's ari abasore nkabona ko nimbisubiramo kabiri gatatu kane baba babifashe kandi nakoresha indirimbo zitagoye cyane. So waba waravuze ko yasinziriye yihangane ntakundi ariko wanavuze kuri kubategurira igitaramo noneho cy'ikinyamurenge. Oh yes, turabigarukaho. Twari dusimbutse uyu mugabo yarakirimo atubwira makuru tumuca mu ijambo tuja mu cyongereza gato kugira ngo dutibure mu mavuta yaho agiye kudusobanurira nona. Niyo mpamvu namubwiye ngo banza dushire mu cyongereza noneho nadusobanurira iyo yari yaragiye tuzumve neza. Dukomereze uje mu Banyakenya. Nje mu Banyakenya. Papa Gaby 2012 aho ngaho mu kwezi nko mu kwa gatandatu nza kugirirwa amahirwe mpura n'umugabo wo muri Ghana yari umujene witwa Charles. Naratangaye. Uwo mugabo yarantangaje kugeza n'ubu sindabona umuntu umeze nkawe. Wenda iyo ngerageje kurikirana ama practice y'abaririmbyi nka just celebration practice ya spirit of praise yo muri South Africa nibwo numva level uwo mugabo yari afite aradutosa kuko twarishyuraga kugira ngo tujye muri practice kwishura amafaranga igihumbi cyico gihe nicyo natangaga kugira ngo njye muri practice. Igihumbi cyico gihe ubu ni nk'igihumbi 500 cyangwa hafi 2. Ndakubwiza ukuri kuko ico gihe amata yaguraga agura 70 ubu nyine yaguraga mbaho. Ndakubwiza 20 bob. Yego. Nishuraga igihumbi buri wa gatanu nkajya muri repetition hariya muri mujyi ndani. Charles rero arantombora nigira kuririmbira muri za octave kera twarimbaga muri za voix d'homme twese kandi ni nako byari bimeze. Nono atwigisha worship imiririmbire ya worship atwigisha uburyo uzamukana indirimbo ukayivana mu buryo busanzwe ukayitinga muri icyo twita ngo climax. Donc indirimbo uko itangiye ntaba ari kuyisoza igenda izamuka kandi uko izamuka ni mindset yo kuzamura amateraniro mwarabibonye ubushize hariya. Donc ni ibintu
technical turabigarukaho. So ni ibintu technical, ni uburyo upanga donc nka business muzindi ariko nonozo tukazishira muri kiro yo kuramya ni business yo kuramya. Donc iyo umunamyi mwiza donc ibyo yatwigishaga iyo winje mu materaniro tugira gusa ikibazo wenda ndaza kubitindaho cyane kuko ndumva ndi buvuge cyane. Tugira ikibazo amatorero menshi cyangwa abakozi b'Imana benshi bazi ko umurimo cyangwa se abashinzwe praise and worship ari abantu bo kuririmba mu gihe dutegereje ko abantu baza. Akenshi abakristo benshi bataki hari amatorero atandukanye. Hari itorero rimwe ntaza kuvuga hano muri Gasarani nkunda iyo bavuze ngo turatanga amatorero aratanga saa 3 ni saa 3 Papa Gabi hano Gasarani. So ndarikunda cyane ariko murambabara ntago ndibuze kuri tuvuga izina sindivuga rwose namwe muri iyi si. So ariko hakaba n'andi amatorero gukereho ntacyo batubwiye. Ndaza kugaruka ku kintu Imana yankoresheje mu Mombasa. Donc praise and worship ntabwo ari team iririmba donc mu gihe abantu bataraza, ahubwo yakagombye kuba iministeringa abantu buzuye, abantu bakagombye kuba batanguranwa kugira ngo baze mu materaniro praise tangira indirimbo ya mbere bicaye. Kuko muri praise and worship biratandukanye cyane nuko abantu babitekereza Papa Gabi. Abantu batekereza ko ari gahunda yashizweho, oya, ahubwo niyo ministeri cyangwa se department mu itorero ishinzwe amateraniro. Amateraniro bisobanura ishinzwe ubwiza bw'Imana niyo materaniro. None rero abantu bakaza ukambwira ngo abantu baze iyo session yarangiye bazaba mu materaniro ryari. Nico gihe n'ijambo riza rivugwa ugasanga ntibabyumvishije. Bamwe batuyareye mu mavuta, abandi ngo ntiyari mu mavuta, bamara bakavuga ngo yajereshe kuri gute no uyu muntu ngo bimeze gute. Ba misinza materaniro iyo baza kugera. Donc uwo rero Charles ni ibintu ya doctrines yarambwiye ngo nabandi twara turi kumwe ngo sinkemere gutangira praise and worship kuramya ntegereje abandi ngo ahubwo ngo umwe babiri batatu baraho nibimana ibizaba yampaye kugira ngo muramye turamye amateraniro amanuke, ubwiza bw'Imana amanuke. Abandi nibyo ubwo barasanga nyine barafatiraho bizaba bigeze nuko, ariko ntibari involved no kukurura Imana no kwegeza Imana, donc no kuzana ubwiza bw'Imana. Sinzi nimba mbivuze neza. Nk'abantu mwe mukuri iki kiganiro by'umwihariko baririmbyi, iki kintu ntukate iki kiganiro utakirangije. Abantu muduhagarara imbere mutuyobora mu materaniro muturamisha mudufasha kuja mu mwuka wo kuramya. Iki kintu mucumve cyane kandi n'amasomo. Ubwo ugiye gutanga amasomo wishuraga 1000 mwe muyumvira ubusa. Ariko namwe si ubusa kubera ko hari umwanya mugiye gutanga nk'igitambo cyo kugira ngo mwiga ya masomo. Nuko ubundi kuramya bitandukanye gute no guhimbaza, kuko majorite hari abaza bavuga ngo tugiye mu mwanya wo kuramya bakaririmba indirimbo zitonze, baje mu guhimbaza bakaririmba indirimbo zihuse. Kuramya biterwa na ritme z'indirimbo biratandukanye. Donc iryo jambo ntaho rihuriye n'igikorwa nyirizina. Kuramya no guhimbaza ni igikorwa kimwe gikorerwa Imana, kubera ko uko mbyumva. Ariko kandi ikibazo cyawe kiraganisha kugira ngo bitandukanye, ariko urihanganira uburyo mbigusubizamo. Ntabwo ari nje usubize bano bantu, reka mbese wababarije. Ndi kubabariza kugira ngo abantu babyita ko duhimbaza Imana tuyishima icyo yakoze. Donc
turimo turayibwira turagushimiye Mana turaguhimbaje wakoze iki duhaye umwuka turahumeka turi bazima urimo urahimbaza hanyuma kuramya bo abandi bakavuga ko ari kubwira Imana iyiriyo wewe ukavuga gute in general uko abantu babyumva sinja kure n'ibyo bitekerezo by'abantu ariko ngiye kubabwira umurimo ukomeye w'uyu umurimo ukomeye w'iyi ministeri yitwa praise and worship mu materaniro. Bwana munyamakuru Papa Gabi reka nkubwira agahinda kari mu itorero ubu nyine kandi abakozi b'Imana nanjye ndi pasiteri bafite ubu ariko bamwe batazi ko bafite ariko gahari kaboneka ni itorero ridafite abahagaze muri uno muhamagaro wo kumanura ubwiza bw'Imana. Niryo torero rigoye ndagira ngo mu matorero yose kutabufite umuramyi cyangwa se abaramyi bahagararana nawe mukozi w'Imana cyangwa n'itorero kugira ngo ba making sure ko principalities ibihome iriya myuka igendera mu kirere bayimenaguye kugeza igihe Imana imanuka mu materaniro. Uwo muramyi uwo muntu ufite ibyo iyo level ya understanding niwo dukeneye mu materaniro. Uwo rero ni umuntu udasanzwe nawe ni nayo mpamvu abuze ni umuntu nawe ufite umutwaro number 1 w'itorero neza biri egale na nyiri torero mbese n'umushumba kwa kundi atarya kwa kundi ahora ku mavi niko n'umuramyi agomba kuba ameze kuko umurimo w'umuramyi cyangwa w'abaramyi urakomeye cyane mu materaniro kuko ushinzwe kuzana Imana ubwiza bw'Imana mu materaniro. So habaho rero guferinga mu buryo butangaje abantu bakamba bita kuri playlist line up urabyumva zira ndimbo bapanze ntibasenze nta meditation yabaye ntibabitekerejeho ntibabifatiye umwanya byibura ngo batinde imbere y'Imana barimo barasenga Imana ibaha indirimbo akama yirwa nka materaniro amasaha yageze donc ntiyiteguye nawe ubwe ntaraho donc ntibimuri mu mutima ariko kubera yuko azi ko afite ijwi agomba gutera bikama biba gutyo none ibintu bikama bisa n'ibintu byirepeta nta avance nta buryohe nta bwiza bw'Imana nta sinzi nimba muramyumva ariko icyo nshatse kuvuga ngo umuramyi n'umuhimbazi ni abantu bafite umuhamagaro ba connection na nyiri vision ari we mushumba kugira ngo batanga ubuzima batanga Imana mu bantu. Abasore bana mukubyita ngo no gutamika Imana abantu akajya mu narakumvishije abagenizi rwose mu kudukorera yes umuntu umeze nk'uwo twamukurahe ese aya matorero ubwinshi bwayo uko tuyafite kandi si bibi niko kandi dufite n'abaramye muri ayo materaniro niko dufite uyu muntu byibura uba umwe gusuba imbarutso mu bandi kugira ngo amanura Imana kugeza itamitse abantu mugani wawe songa uwo rero niwe nitwe umuramyi uyu nawe rero agira rero ibyo agenderaho sindirimba iyo ariyo yose Papa Gabi aririmba imbere y'abantu kuko number 1 yasenze tuvuge nimba ari ku cyumweru guca ari ku cyumweru yafashe umwanya wo kuba imbere y'Imana arimo arasenga hari uburyo mu buryo bumwe cyangwa ubundi Imana imuganiriza atari mwijwi cyangwa se Imana ivuga mu buryo bwinshi ikamubwira ngo izi ndirimbo iyi ndirimbo niyi biza bibaho uzabaza abaririmbyi ukamumva ngo iyi ndirimbo ngo nayiraranye ngo iyi ndirimbo ngo kuva
ngo mu minsi nk'ingahe ishize intibutsemo nona nabyo birashoboka nabyo birashoboka nuvuga ngo si buri ndirimbo yasohotse kuri CD kuri social media wiga ngo uzane mu materaniro. Hari nizo tuzana kubera gusa ko zazamuye amarangamutima hanyuma kumva wakazana mu materaniro. Ariko nijyari murabye azofata umwanya wo gusenga agasenga kugeza indirimbo imwe. Nimba mwijoro bazarimba indirimbo imwe kamara amezi 6 na 6 ni 9 indirimbo imwe bakayimaraho amezi 6 arenga 6. Donc twebwe mu minota 30 tuba dukeneye kuri iyi ndirimbo 10. Uzi ico bisobanura ibintu ni turimo turakora performance, turimo turaperforming, ariko kuramya ni indirimbo imwe ni zibiri. Kuki mu matorero yacu batanga iminota 30 urayivuze yo kuramya gusa? Kubera gahunda, ni kubera gahunda, kandi nyuma y'iryo jambo nta yindi reason kandi amaterano adafite gahunda nabyo kuko babarira iminota buri kintu kugira ngo babwire umwanya gusohoka basubira mu mirimo isanzwe. So ibyo ngibyo byo ntitwobitindaho bwana Gabi. Ariko none muri ya minota 30 ahubwo turaganira ngo irakoreshwa gute. Uyu muramyi ariteguye, yayisengeye, azi icyo agiye gutanga, icyo agiye gusavingisha abantu kiri connecte n'Imana, Imana iribuze kumanuka. Ngewe uburyo numvamo indirimbo imwe irahagije. Buriya muri la concert wenda niyo tugenda tugaruka dutanga uburorero twari twaduga indirimbo hafi 12 ariko twarembye indirimbo zitanu mu masaha nk'atatu kugeza igihe n'abantu bari bako twakoranye imbere bakoze backup twararangije bakazabaza bakambaza ngo isi twahisigiye iki iyi nayo ngo ari indirimbo yasigariye iki mwukagira Imana mwakabyara Willy ntabwo ari buri yose twarepese ahubwo niyo umwuka yazanye, kandi nirinda guperforminga mu materaniro. So abaramye ntimukaza mu performinga, muza mugaragaza muhure n'Imana, mubane n'Imana mbere yuko muja mu materaniro kugira ngo ibyo muza gukora bize gusa n'Imana. Urakoze cyane, reka dukomeze na ya masomo n'ubundi twari turimo. Mbese ahantu twari tugeze ugiye mu Banyakenya, utangiye kwiga, noneho utangiye kwishura amafaranga kugira ngo uje kurepeta, uje kumva umuziki, uje wige kuramya. Niho wari uri kugira ngo dukomereze. Charles aranyigisha, nari ndi kumwe n'abandi b'Abakenya, aratwigisha. Ibi byose mpamvuga nabyigiye kuri we. Uburyo umuramya aza akaririmba indirimbo imwe gusa. Nza mbibona ama worshipers Abanyamerika, Black Americans, n'abantu baririmba indirimbo imwe bakayimara iminota 30. Ya yindi twebwe ariyo duhabwa hano mu materaniro. Ndi kuririmba indirimbo 10 cyangwa 5. Indirimbo imwe. Donc iminota 30 arabitwigisha, atwigisha guha agaciro Imana mu materaniro no guha Imana umwanya mu materaniro. Why umwanya kubera iki yabitwigisha gutyo? Aratubwira ngo abantu benshi baba bazi imbere y'Imana bafite ibikomere, bamwe abandi bafite ubukene, abandi bafite bashwanye. So baba bakeneye Imana kugira ngo ibomore ibisebe, ibayihumure, kuko niyo yonyine itanga ihumure, niyo yonyine yomora ibisebe bigashoboka bigakunda. Iyo rero witeguye neza ukemvolvinga Imana mu materaniro, uba urimo uramindinga imitima y'abantu neza ni nk'umushumba. Umushumba nawe niko kazi kiwe, arinzwe kurinda imitima
y'abantu ntuzayibazwa niko ijambo ry'Imana rivuga. Yego. Sasa twebwe rero dushinzwe Imana mu materaniro. Nivuga Imana ndavuga ubwiza bwayo. Dushinzwe ubwiza bw'Imana mu materaniro. Ni ukuvuga ngo ubwiza bw'Imana butari mu materaniro. Kandi ubwiza bw'Imana yego turabugendana mu mitima yacu, ariko butarabira ngo busendere, ngo bugaragare. Wumve atmosphere, wumve ubwiza bw'Imana burimo buragenda genda. Ni ukuvuga ngo umurimo w'abaramye ntawabaye. Yego. Ntawabaye pe. Ntawabaye, njya mbibona kenshi hirya no hino. Nanjye hari igihe biza bimbaho rwose ntibagire ngo hari ibyo mpani niteruye nishiza ahantu nanjye ntazi. Nanjye biza bimbaho. We have tugomba kuba makini, tugomba kwirinda cyane nk'abaramyi. Igihe cyose tuzi ko ejo ku cyumweru, uyu munsi ni kwa gatandatu, ejo ku cyumweru nijo uzafata mikrofone, ngomba kugira umwanya uhagije. Ibi bintu narabyigishijwe, si ibintu mbabwira ngo niko mbyumva. Narabyigishijwe, mfite note. Naje kugira ikibazo, igikapo cyanjye nagize impanuka. No, singewe ibikapo byacu nigeze kuba ndi muri Tanganyika mvuye Uvira ndi kujya ahantu bita Mpurungu. Igikapo nari mfite gitakara mu mazi. Donc cyari kirimo amagenda yanje y'igihe kirekire cyane. Nyo ngaho naranditse ibintu. So ni ibintu nanditse rero. I wish iyo naza kubona bifite izo agenda ngo byibura mbisome mutumva ko mtanire mareme ndeme ibintu. Ni ibintu nta kibazo nabiremye ukabirema neza bikadufasha. Uburyo tuyobora amateraniro ni ibintu biri tekiniko mu buryo bwo mu mwuka. Apana ibintu byo gutekerezaga ngo twarepese ngo ubwo uyu ngo azonimba tenare n'uyu akarimba alto n'uyu akarimba soprano, ngo kandi ngo ubwo bana aribo bazafata mikrofone ngo muturekere site. Si ibyo kuramya guhagarara muri no ministeri birenze ibyo bihura n'Imana, Imana ikamanuka. Nico dushinzwe kumanura Imana mu materaniro. Iyo yamanutse rero izikiza, izibohora, impumyi zihumuka, ibimuga biza bigenda. Umurimo wa mucungaje tuzatuworosha agahaguruka se gutanga ubuzima. Ndaguha urugero. Ku cyumweru turi muri konseri, uyu mugabo dusengera ahantu hamwe, uyu CEO umugabo wabwirije ni nyiri kanisa hara twakoreye. Yabwirije mu buryo buteye ubwoba. Icamakoka akasamoni ukazagakata kugira ngo tugaha abantu, ukanagashira no kuri AFRIMEDIA TV. Ntaco byaba bitwaye, ariko bumva uburyo umugabo yabwirije mu mavuta yuzuye ubwenge kandi bw'amavuta. Hari ubwenge ukumva umuntu karavuga ibintu bidasizwe bitarimwo anointing. Uwo mugabo rero yahagurutse yasinze, kandi nabishimiye Imana ko Mana tworohereje umurimo w'uyu mucungaji, w'uyu mupastori. Yavuze iminota itarenze 25, ariko avuga ibintu biri deep. So iyo rero kuramya Imana yamanutse bivuye mu kwitegura neza k'uyu muramyi, umurimo w'umucungaji, umurimo w'umupasiteri uzaworoha. Azahaguruka agatanga ubuzima, azahaguruka agahanura, azahaguruka akirukana abazimu, akirukana abadayimoni. Abo wa murimo wa praise and worship wasize utirukanye akabaza kubisoza. Donc haba hariho ubwiza bw'Imana. Duheruka gukora konseri, icyumweru gishize tuha dufite konseri yindi hano muri Kasarani. Uwo mupaseri twari dufite konseri dukora, Imana iduha ibihe byiza. Mu yandi magambo Imana iramanuka, ubwiza buramanuka. Iwe arananyumva kuko ni inshuti yanjye. Iwe iyo arangije donc kubwiriza byarangiye, azamaje muri gahunda yo gusengera abarwayi, kandi abantu bakama bipanga. Twarangije umurimo wo guhimbaza no kuramya Imana. Arahaguruka aravuga ati mwakize nimugende mutahana amaro y'Imana. Apotre Nteziryayo, Imana imumugisha.
ako kantu kasi mbese akazi mwari mwakarangije. praise and worship yari yarangije akazi kose ngo ahaguruke arakonfirima aravuga ngo nta kindi norenza shizeho sinye amutahana amahoro y'Imana. So umurimo rero wo kuramya no guhimbaza ni umurimo ukomeye mwa bakozi b'Imana mwe abapastori murimo murakurikira AFRIMEDIA TV. Ndabinginga mu training abaririmbyi bashinzwe kuramya no guhimbaza. Namwe baramye murimo muratwumva murimo muradukurikirana. Ikiganiro nikirarangira ariko munyemerere muri aka kamwanya umugani babavuga aka ka message bakumve kakiri hagati. Ndabingingira kubw'imbabazi z'Imana bazatoroka ikiganiro batakirangije kubw'imbabazi z'Imana mwegera Imana ibakoreshe ibyo butwari. Amen. Imana ibahumugisha. Nuko umaze gutrainingwa na Charles, tusimbuke ukuntu waje kuva hano, ukuntu wagiye South Africa, ukuntu wagarutse hano, tukorera kuri urwo rugendo kidogo.